Imana yakoze uzi uko mbivuga nta n'umwana w'umuntu wabirondora. Sinzahwema kuvuga ineza n'umwana w'umuntu wabirondora. Amen, amen. Wabirondora nta n'umwana w'umuntu wabirondora. Imana yakoze buri uko mbivuga nta n'umwana w'umuntu wabirondora we. Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya. Yo, ibyo Imana yakoze buri uko mbivuga nta n'umwana w'umuntu wabirondora we. Imana yakoze buri uko mbivuga nta n'umwana w'umuntu wabirondora. Kuvuga ineza wabirondora. Ibyo Imana yakoze yego yego taba taba wabirondora we. Amina amina. Ibyo Imana yakoze buri uko mbivuga nta n'umwana w'umuntu we wabirondora we. Amen. Kuvuga ineza y'Imana. Ibyo Imana yakoze girira Imana nta n'umwana w'umuntu we wabirondora we. Haleluya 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 yo wabirondora we. Nta n'umwana w'umuntu wabirondora. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Zaburi 116 umurongo wa 7 kugera ku wa 9. Zaburi 116 umurongo wa 7 kugera ku wa 9 haravuga ngo mutima wanjye subira mu buruhukiro bwawe kuko Uwiteka yakugiriye neza, kuko wakijije ubugingo bwanjye urupfu, amaso yanjye ukayakiza amarira, n'ibirenge byanjye ukabikiza kugwa. Nzagendera mu maso y'Uwiteka mu isi y'ababaho. Amen. Reka nsubiremo. Mutima wanjye subira mu buruhukiro bwawe kuko Uwiteka yakugiriye neza, kuko wakijije ubugingo bwanjye urupfu, amaso yanjye ukayakiza amarira, n'ibirenge byanjye ukabikiza kugwa. Nzagendera mu maso y'Uwiteka mu isi y'ababaho. Umwami ahimbazwe. Iri jambo ni ryiza cyane. Mutima wanjye, iki gitondo ushima Imana, ubwira Imana ngo mutima wawe, ubwira umutima wawe, ndi mutima wanjye subira mu buruhukiro, tuza mutima wanjye, tuza mutima wanjye, wihangayika mutima wanjye, wimvamo mutima wanjye, nezerwa mutima wanjye, uzura amahoro mutima wanjye, uzura ibyishimo.
kubera iki? Kuko Uwiteka yagize neza, kuko Uwiteka yakoze ibyiza, kuko Uwiteka yagize neza, kuko Uwiteka yakoze ibyiza. Haleluya! Yagize neza. Uwiteka yakugiriye neza uyu munsi, Uwiteka yakugiriye neza iri joro, Uwiteka yagiriye neza abawe, Uwiteka yagiriye neza famiye yawe, yagiriye neza abo muturanye, yagiriye neza abo musengana. Haleluya! Mutima wanjye nawe wivuge, Imana beneze mutima wanjye, subira mu buruhukiro bwawe, tuza, wihangayika. Uwiteka yagize neza uyu munsi, Uwiteka agize neza. Haleluya! Inkuru nziza y'uyu munsi, Uwiteka yagize neza. Ku 9 bavuze ngo kuko wakijije ubugingo bwanjye urupfu, amaso yanjye ukayakiza amarira. Ni Imana ihora idukiza impfu nyinshi, urupfu rwo mu mwuka, urupfu rwo mu mubiri. Ibyo byose Uwiteka agenda bidukiza. Dusinziriye nijoro tuba dushyizweyo tumeze nk'abapfuye, ariko Uwiteka akabidukiza, akongera akadusubiza mu mwuka, tugakanguka turi bazima n'ubuntu. Haleluya! Tukagira ubuzima, tukongera tugahumeka ku buntu nta kiguzi, tukaruhuka. Ngo amaso yanjye ukayakiza amarira. Haleluya! Hari amarira Imana ihanaguye ku maso iki gitondo, hari amarira Uwiteka akuyeho iki gitondo, hari amarira Uwiteka n'ukwezi ko gushima Imana, ariko no kwakira, akira guhozwa amarira, akira gukurwaho amarira. Haleluya! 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 Kristo yubahwe, Kristo asingizwe, Kristo ahimbazwe. Ni umwami, ni umwami utumara amarira, n'ibirenge byanjye ukabikiza kugwa. Yataba Uwiteka tuba twaranyereye, tuba twarasitaye, tuba twaraguye. Umwami turamushimiye kuri iki gitondo dukijije kugwa, ibirenge byacu bikijije kugwa, ibirenge byacu bikijije gusitara, ibirenge byacu bikijije kunyerera, ibirenge byacu bihagaritse bigafata bigakomera, ibirenge byacu bishingishije bigakomera bikema. Umwami asingizwe. Ngo nzagendera mu maso y'Uwiteka mu isi y'ababaho. Uyu munsi tugendere mu maso y'Uwiteka, uyu munsi dukorere mu maso y'Uwiteka. Nuvuga ngo harimo gukiranuka, harimo kwezwa, harimo ubuntu bwo kugirirwa neza n'Imana. Imana iyo ikubonye ntago birangirira aho gusa, iyo tubonye tubonana n'uko tumeze, irebana n'uko duhagaze, ikamenya ibyacu, ikareba ikidukwiriye, ikagikora, ikakiduha. Ntago wareba nk'abantu, ahubwo arareba akagira n'icyo akoze, arareba akagira n'icyo abikoze, akagira ibyo atunganije. Ahubwo icyo navuga, Uwiteka uyu munsi nakureba aragusanga, haransanga hehe? Icyampa akadusanga aho dutunganye, akatwishimira, akanezerwa. Umwami w'abami. Reka dusenga Imana. Ariko mbere yo gusenga, reka nkubwire ngo bwira umutima wawe ngo humura. Humura, Yesu ariho. Humura, Yesu ari ku ngoma. Humura, Yesu arakomeye. Humura, Yesu ntawe umusimbura. Humura, aracyari umwami wawe. Humura, birimo. Ari gushaka, ari kureba uko yamanura ingabo, ari gushaka aho ingabo zacanga gutaba. Humura, bwira umutima wawe, humura uyu munsi, kuko Uwiteka akugiriye neza. Iyi neza uyakire ku mazina yawe, uyakire mu buzima bwawe, uyakire ku bugingo bwawe, uyakire mu mwuka wawe, uyakire mu biganza byawe. Kandi Uwiteka agumye akiza ubugingo bwacu. Shimwa Mwami. Reka dusenge. Papa, ndagushimiye, turagushimiye ko imitima yacu yihaye kuruhuka, uyihaye gutekereza neza, uyisutsemo amahoro, uyisutsemo ubundi buntu. Turagushimiye Mwami, turagushimiye ko hari ihumura umanuye ryo kuruhuka. Ibyari bitwahagije, ibyari bituruhije, ubikuyeho, ukaduha kuruhuka, ukaduha kugubwa neza, ukaduha gutuza, ukaduha gutekereza neza, ukaduha amahoro yo mu mutima, kuko wowe Uwiteka ugize neza. Iyi neza uzanye iduhaye ikiruhuko, iduhaye umunezero, iduhaye ibyishimo, iduhaye amashimwe mashyashya. Iyi neza utuzaniye iduhaye guhamya Imana.
mwami turagushimiye kukijije ubugingo bwacu urupfu, ukijije amazina yacu urupfu, ukijije imibiri yacu impfu. Yesu turagushimiye, ni wowe ubikora, ni wowe ubidukorera. Turagushimiye, umugambi wawe ni mwiza kuri twe. Turagushimiye iki gitondo maso yacu yakijije amarira. Turagushimiye ko iki ari igihe cyo kongera gukora kwawe. Turagushimiye ko iki ari igihe cyo kwakira amashimwe mashyashya, ukaduhoza amarira, ukaduhanagura amarira, ukatugirira neza. Uwiteka himbazwa, kumvisha ijwi ryo kwinginga kwacu mwami. Imbabazi zawe zihoraho ibihe bidashira, ni wowe mwami. Turagushimiye karongeye guhagarika ibirenge byacu bikema, aho byari bigwiriye ko tutakiguye, aho twari tunyere ntituzanyerera, aho ibirenge byacu by'amaguru yacu yarananiriwe. Ni wowe udukomeje intambwe z'ibirenge byacu mwami, ni wowe uduhagaritse turahagarara turema. Ni wowe Kristo, ni wowe mukiza. Shimwa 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 mwami. Reka tukubwire ngo uyu munsi natwe turagendera mu maso yawe, turagendera mu gukiranuka, turagendera mu buntu bwo kwezwa, turagendera mu buntu bw'imbabazi zawe, turagendera mu buntu bwo gushaka icyagushimisha, aho turi bujye hose, mu kazi kacu, mu mirimo yacu, mu izina rya Yesu. Tubashishwe byose nawe, kubw'amaraso ya Yesu, kubw'umwuka wera w'Imana, dukoranye n'umwuka wera. Uyu munsi mwami turagendera mu maso yawe dukiranuka. Ibyo dukora turabikora mu gukiranuka, ibyo ducamo turabicamo dukiranuka, aho turi hose turagenda dukiranuka, mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, turagushimiye imbabazi zawe, turagushimiye neza yawe, turagushimiye kukomeye, turagushimiye kugira neza kwawe kwinshi, turagushimiye kuri Imana idutangaza. Turagushimiye Mana kubw'uyu mugisha, kubw'ubu buntu, kubwo kuruhura imitima yacu, kubwo kuduhoza amarira ibyaturizaga ukabikuraho, ibyatunanizaga ukabikuraho. Turagushimiye Mana, twuzuye umunezero. Urakoze Kristo wazutse, urakoze kubiduhesheje. Ibyo ukora ni byiza, hari n'ibyo wigeze gukora Mana ntitwabirondora ngo tubirangize. Ubihererwe icyubahiro, izina ryawe niryamamare none n'ibihe bidashira. Amen amen. Imana ibahe umugisha, umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mame Benezeri kuri mikoro. Shalom shalom. Wibuke gukora subscribe, usangize n'abandi. Yirabubyukije bashima Imana, yirabubyukije basenge, yirabubyukije ubabwire ko Yesu yamanuye kuruhuka mu mitima yacu, yamanuye ineza, yaje kutugirira neza. Shalom.